2024 nibwo abanyarwanda bazongera kwitabira amatora y'umukuru w'igihugu yarasanzwe baburi nyuma y'imyaka 7 uhereye mu 2023. Perezida w'u Rwanda uriho kuri ubu Paul Kagame mandaze ebyiri yemererwaga n'amategeko zarangiye mu 2017. Ariko mbere y'uko zirangira hari bamwe mu banyarwanda basabye kenshi ko yakwemererwa gukomeza kuyobora u Rwanda bashingiye ku mpamvu bagaragazaga. Umuntu wabaga afite yumva ko abana virusi ya sida kuvuga ngo yabyara mu bihe byashize ntibyabagaho. Ariko abadamu bacu barabyara kandi abana babyaye bakavukira hano heza bakavuga nta bwandu bafite. Icyo ni ikintu rero kigaragara ko twagombye gushikira Perezida Paul Kagame akakomeza kutuyobora. Impamvu ni imwe ritahinduka ngo risubiremo dutore irindi rimwemerera gutorwa ku mpamvu nyinshi cyane. No kuba mfashe imikoro ndi umudamu ni impamvu. Abatarumvaga ibintu kimwe n'aba ariko bo bavugaga ko akwiye kuruhuka ngo kuko byo yari amaze gukora muri manda ebyiri byari bihagije bakemeza ko hakwiye kuza abandi hanyuma bazagaragaza ko badashoboye nkawe akaba aribwo yongera kugaruka. Manda ye nimba yararangiye ntagiho n'abandi tugerageye turebe ubushobozi bwabo uko bungana noneho wenda bananiwe twagavuga ati wa muntu wacu ariko kuri ubu ngubu ntabwo twari twabona yuko nta munyarwanda waratashobora nawe wabishobora none wewe ushaka kwihinduka. Amajwi yabasabaga ko atakongera kuyobora yiyongeraga ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije ritavuga rumwe n'ubutegetsi mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda ndetse na bimwe mu bihugu birimo nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'indi miryango mpuzamahanga. Hashingiwe ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu 2023 Perezida Kagame ntiyari yemerewe kongera kwiyamamariza manda ya gatatu ariko ibi byahagurukije abatari bake mu banyuzwe n'imiyoborere ye maze berekeza ku kimihuru rahakorera inteko ishinga amategeko y'u Rwanda mu bihe bitandukanye basaba abashinga amategeko ko havugururwa ingingo y'ijana na rimwe y'itegeko nshinga igena umubare wa manda z'umukuru w'igihugu. Iki gitekerezo ariko nacyo cyatumye mu 2015 ishyaka Democratic Green Party of Rwanda riregera urukiko rw'ikirenga nkuru ushinzwe kurinda itegeko nshinga risaba ko iyo ngingo y'ijana na rimwe itahindurwa gusa birangira ridatsinze uru rubanza nubwo uru rukiko rwari rwemeje ko ikirego cy'iryo shyaka gifite ishingiro. Nyuma y'uko rivuye mu nteko ishinga amategeko, Komisiyo y'Igihugu y'Amatora tariki ya 19 z'ukwa 12 mu 2015 yatangaje ko itegeko nshinga rishya ry'u Rwanda ryatowe kuri 98% n'ibice 3% binyuze mu matora ya kamarampaka, ari nabyo byemezaga impinduka mu ngingo y'ijana na rimwe yaryo igena manda z'umukuru w'igihugu n'imyaka zigomba kumara. Icyo gihe umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi watangaje ko kimwe mu bibazo byagaragaye muri ayo matora ya kamarampaka ari uko ntandorerezi zigenga zari zihari kandi ko imyiteguro yayo yabaye mu gihe gito cyane bikaba byarabangamiye abaturage kumva neza ibigendanye n'itora rya kamarampaka. Komisiyo y'Igihugu y'Amatora yavuze ko igihe cyatanzwe cyari gihagije kandi ko abaturage ubwabo bajya gusaba ko itegeko nshinga rihinduka bari bazi icyo bashaka. Nyuma yo guhindurwa iyo ngingo yemeje ko Perezida uriho ubu yemerewe kuzongera kwiyamamaza muri manda y'imyaka 5 ishobora kongerwa inshuro imwe. Byageze ku itariki ya nyuma y'umwaka wa 2015 Perezida Paul Kagame ataragaragaza uruhande aherereyeho ku bijyanye no kubazongera kwiyamamaza cyangwa ntiyiyamamaze mu 2017. Mu ijambo ritangiza umwaka wa 2016 ariko yagize ati mwansabye kuzakomeza kuyobora igihugu nyuma y'ibihumbi 2017 nkurikije uburemere bwabyo n'imyumvikanire mwabihaye nta kuntu ntabyemera. Ubwo hasigaye inzira zisanzwe bigomba kunyuramo igihe n'ikigera, ariko ndibwira ko icyo tugamije atari ugushaka umuyobozi w'igihugu uzakomeza ubuziraherezo, kandi nanjye siko mbyifuza. Bitari kera cyane inshingano z'umwanya wa perezida zizagera ubwo zahererekanywa ku buryo bizagira akamaro n'impamvu birenze kuba urugero gusa, byaba ari kuri twebwe twese cyangwa no ku bandi. Nyuma y'iri jambo hari hakurikiyeho imyiteguro hanyuma kwiyamamaza mu 2017 birashyira biragera hatangwa kandidatire kuri we ndetse n'abandi bakandida aribo Frank Habineza na Philippe Mpayimana wiyamamaje nk'uwigenga. Aba batatu akaba aribo bemejwe na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora mu gihe abarimo Diane Rwigara na Sekikubo Barafinda Fred bo kandidatire zabo zitemewe. Paul Kagame yaje gutsinda ku majwi asaga gato 98%. Ubu rero harabura imyaka 2 gusa ngo amatora nk'ayo y'umukuru w'igihugu yongere kuba mu Rwanda.
Kugeza ubu hari bamwe bamaze kugaragaza ko biteguye kwiyamamaza, barimo Frank Habineza, perezida w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda, nkuko yabidutangarije. Tanga kandidatire bwo nta muntu waguteye ubwoba cyangwa ngo babagenzi bakubwira bati sha wasaze. Byarabaye byinshi cyane, bamwe banyifuriza kuzabona zero, abandi babivuga no ku mateleviziyo y'igihugu no ku radio barantuka turiya muntu wa numusazi wakwemaza gute na Kagame ntabwo bishoboka ntabwo yasenda umusazi gute Kagame afite ishaka yahagarariye nanjye mfite ishaka ryanjye impagarari yose n'amashaka yemewe n'amategeko ni umusazi gute nanjye mfite ibitekerezo byanjye n'abafite ibitekerezo byiwe n'abanyarwanda bo bazihitiremo ibitekerezo bashaka kubayobora ntabwo nari ndi umusazi kandi n'ubu sindi umusazi ntabwo bahari ufite bwo guhangana na perezida ubwo base bwiki ubwoba wawugira ushinze ishaka uri bugira ubwoba ntawe ushobora no gutanga igitekerezo cyawe byafiramo hariya kuva umunsi nafashe umwanzuro wo kubanza gushinga ishaka nibwo nakinze ubwoba mbishyira ku ruhande tujya tubona iyo nk'umukandida atsinzwe mu amatora mu bihugu duturanye hano Congo hano muri Uganda mu Burundi abavuga bati banyibye amajwi wabonye wumvisha yari yo koko cyangwa twatanze itangazo nyuma y'amatora twavuze ko tutishimiye ibivuye mu matora ariko ko twemeye twemeye tuha felicitation cyangwa se twifuriza ihirwe watsinze kuko hari ibyo tutemeraga cyangwa se mbisubiremo ntabwo twishimiye ibivuye mu matora ariko twabonye yuko twakoze iki twatsinzwe tsinze ngira ngo nduva ndagatangaza uko yari imeze impamvu hari ibyo tutishimiye yari bihari byinshi cyane nko mu mabarura y'amajwi abantu bacu indorerezi zanjye bazibuzaga kwinjira mu cyumba aho babariraga amajwi bakabacingirana noneho bakaza ku mfunguro barangije kuyabara arahandi duhuzaga indorerezi bakazibuza no kwinjira naho aribo mu gutura zigomba kureba ko abantu barimo gutura kandi zose zifite uburenganzira bakazibuza urumva ibyo bintu byose byagaragazamo ko harimo ubwiru bwari buhari ibyo byose ntabwo twabyishimiye ndetse hari n'abantu bamwe bafunzwe mu gihe cy'amatora n'ahantu mu mujyi wa Kigali baje gutora bakabafata akabafunga ko bari bazi ko ari abayo ibyo nabyo byarabaye ariko byinshi navugaga na perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora nkabimubwira rimwe akabikemura aho babuzaga kwinjira nkabimubwira rimwe akabimubwira bakabakemura ho gatoya bacyaka none bakongera bakabakingirana bakababuza nuko byabaye ibintu byinshi cyane bene nk'ibyo byose mfite gahunda yo kuzongera kwiyamamaza 2024 yego rwose kuri uyu wa kane tariki ya 19 z'ukwa gatanu 2022 ishyaka PS mbera kuri uruhande rwa Maître Ntaganda Bernard rutemewe mu Rwanda ryatangaje ko aziyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu mwaka wa 2024. Mu itangazo Maître Bernard Ntaganda yashyize hanze yatangaje ko ishyaka PS mbera kuri avuga ko ahagarariye ryamutanzeho umukandida mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe ko azaba mu myaka ibiri iri imbere. Muri iri tangazo avuga ko yiteze ko mu 2024 hazaba impinduka mu gihugu kandi ko yishyize mu maboko y'Imana. Maître Bernard Ntaganda yabwiye umuseke ko icyamuteye kuziyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu ari uko yifuza ko demokarasi n'uburenganzira bwa muntu bitera imbere mu Rwanda. Ishyaka PS mbera kuri uruhande rwa Maître Ntaganda avuga ko ahagarariye ryashinzwe tariki ya 17 Nyakanga mu 2009 ryemezwa mu igazeti ya Leta tariki ya 9 Ugushyingo muri uwo mwaka ariko nyuma ricikamo ibice Leta yemera uruhande ruhagarariwe na Madame Christine Mukabunani kuri ubu ni umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda. Maître Bernard Ntaganda yamaze imyaka 4 ari mu buroko aho yarakurikiranwe ibyaha birimo kuvutsa igihugu umudendezo, guteza amacakubiri, gukorana n'abagamije guhungabanya umutekano w'igihugu ndetse n'ubufatanyacyaha mu myigaragambyo itemewe n'amategeko. Yarangije igihano cye tariki ya 4 Kamena 2014 ararekurwa ariko akomeza kugaragara mu bikorwa bya politiki. Mu gushaka kumenya niba umuntu wafunzwe icyo gihe cyose yakwemererwa kwiyamamariza uyu mwanya w'umukuru w'igihugu cyangwa se agakomeza kugaragara mu bikorwa bya politiki, umurongo wa telefone navuganye na Maître Elise Ndikumana yagize ati yo amatora ari hafi kwegereza komisiyo ishinzwe amatora mu gihugu ishyiraho amabwiriza akaba arimo n'ibindi babiteganywa n'itegeko nshinga bo mu gihe ishyaka rye ritaremerwa n'amategeko ntabwo ashobora kwiyamamaza nk'umukandida w'iryo shyaka ngo bikunde hanyuma yakiyamamaza nk'umukandida wigenga nibura byo bigakunda yego umuntu uwo ari we wese ashobora kwiyamamaza nk'umukandida wigenga udatanzwe n'ishyaka bigakunda mu gihe yujuje ibisabwa ku ruhande rwe rero ni umwe mu bantu bakatiwe n'inkiko z'u Rwanda ndetse aza no kurangiza igifungo cy'imyaka 4 yakatiwe ku byaha bijyanye no guhungabanya umudendezo n'ituze ry'igihugu n'ibindi bisa nabyo ibyo byamwemerera kwiyamamaza cyangwa kubigendanye na Bernard Ntaganda ngira ngo aracyafite inzira ndende kubera ko nk'uko wari umaze kubivuga yahamwe
n'ibyaha ndetse katirwa n'inkiko ku buryo budasubirwaho igihano kirengeje amezi atandatu kandi imwe mu mpamvu zishobora gutuma atemererwa kwiyamamaza ku mwanya mukuru w'igihugu ndetse no mu yindi myanya yindi isanzwe yo mu nzego za leta harimo kuba yarakatiwe igihano cy'igifungo kigeze ku mezi atandatu ariko hari igihe habaho ihanagura busembwa ku byaha runaka kandi nawe ngira ngo nk'umunyamategeko ibyo byose abayebanje kubigenzura mbere yo gutangaza ko aziyamamaza ngira ngo kugeza kuri ubu ngubu turi kuvugana nta makuru yari yose hari yuko yaba yarigeze asaba ihanagura busembwa kandi nanone naryo rigira nubwo ashobora kuba yakubya ibisabwa kugira ngo abe yarihabwa ariko nabyo mbibonamo imbogamizi kubera ko ingingo z'amategeko zivuga ku bigendanye n'ihanagura busembwa kugira ngo umuntu arihabwe bisaba kuba agomba birumvikana kuba yararangije igihano ndetse amaze n'igihe cy'imyaka itanu igihano cye yarakirangije mu buryo bwa burundu ariko kandi asabwa kuba na nyuma yaho yarakomeje kugira imyitwarire myiza kuba rero iyo ngingo ijyanye n'imyitwarire myiza ishobora kumugonga kubera ko akenshi yagiye agaragara mu bindi bikorwa ibyari bitandukanye ku buryo ntekereza ko bishobora kuzamugora kuba yabona icyemezo kigaragaza yuko yagize imyitwarire myiza bitewe n'uburyo basanzwe bamuzi ibihe bikorwa metere yagiye agaragaramo ko hari byinshi agenda agaragaramo ahuriramo n'inzego zitandukanye ku buryo nyine tubisa nubwo wenda bitaba ari icyaha ariko ku buryo bigaragara nk'aho atari imyitwarire myiza yagiye agira uziko hari byinshi bigiye bitandukanye uba usanga agenda abazwa kandi noneho ku buryo ibyo ngibyo agenda abazwa nitaba mu madosiye amwe n'amwe yego nubwo adafungwa bishobora kuba byazamubera imbogamizi mu kuba yanahabwa iryo hanagura busembwa cyane cyane ko no kugira ngo arihabwe ntabwo bihagije gusa kuba yaba arangije kiriya gihe cy'imyaka itanu n'inzego zitandukanye nazo ziba zirabazwa nk'uko amategeko abisobanura usanga rero aho ngaho kuri we bishobora kuzamubera imbogamizi kugira ngo ahabwe icyemezo cy'uko afite imyitwarire myiza hari abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi barimo nka madame Ingabire Umuhoza Victoire duherutse kuganira tubwira ko nawe afite icyizere cy'uko ashobora guhabwa inshingano mu myanya y'ubuyobozi we iyo urebye ubona nta cyamuzitira Victoire Ingabire ngira ngo weho biracyagoye kubera yuko hari ibyo agisabwa n'amategeko urabona ko ntabwo hari uburenganzira bw'umwatari yabasha guhabwa bwo kuba yakwemererwa no kuva mu gihugu ko urabizi ko we yarekuwe n'imbabazi za perezida wa repubulika icyo gihe rero kigomba ibikubiye rero mu mbabazi yahawe bigomba kubanza kuzuzwa amara byamara kubahirizwa rero akajya yagira uburenganzira nawe bwo kuba nyine yazajya gusaba ibigendanye n'ihanagura busembwa nawe rero ntekereza ko byazamugora kubera ko n'ubundi nk'uko nari ndi kubikubwira ingengo ya 246 itegeko rigena imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha iteganya bimwe mu bigomba gushingirwaho kugira ngo ashobore kuba yahabwa n'ihanagura busembwa urumva rero kugeza kuri uyu munota umuntu utarahabwa n'ihanagura busembwa ntabwo twakwemeza yuko yashobora guhabwa amahirwe yo kugira imyanya runaka yakwiyamamariza kubera ko aracyafite imiziro iteganywa n'amategeko murakoze cyane niko namwe murakoze uretse Maitre Ntaganda undi wumvikanisha ko agifite icyizere cyo kuyobora ni madame Ingabire Umuhoza Victoire wavuye mu Buholandi mu 2010 avuga ko aje kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu uracyafite icyizere cyo kuzajya mu nzego z'ubuyobozi cyane rwose nicyo cyambuza se kubyizera nta kintu na kimwe cyambuza kwizera ko inzego z'ubuyobozi umuntu yazijyamo reka tuvuge nko mu mwaka muri 2023 hazaba amatora y'abadepite umuntu ashobora kuyajyamo 2024 hazaba amatora ya perezida wa repubulika umuntu ashobora kuyajyamo donc inzego zose z'ubuyobozi ntacyatuma ntashobora kuzijyamo donc icyo cyizere kirakira igihe cyose umuntu agifite ubugingo ahari kandi afite icyo aharanira nta mpamvu namwe zo gutakaza icyizere ngo avuge ngo yongwa ari ibintu ashobora kugeraho ngo ari ibintu ntabwo njya kwiyamamaza muri aya matora ntabwo njya ncika intege rwose ntabwo igihe cyo kwiyamamaza kirajya nikigera nzabitangaza ariko urumva ariko icyo nshaka kubwira abantu ni uko abantu bajya batekereza ngo Ingabire ngo wenda umaze igihe mu kinini muri politiki ngo wenda wararambiwe kurambirwa byo ntibirimo wenda se ntabwo uziyamamaza ntabwo nta cyizere cyo kwashobora kuba mu nzego z'ubuyobozi bwo muri iki gihugu icyo cyizere njyewe ndagifite kidahari mba narabiretse nkajya kwihingira isambu mageragere ariko icyizere kirahari kuko ni rwo rugamba ndiho kugira ngo bya bindi navuze ya rwa rubuga rw'amategeko afunze
turwinjiremo rufunguke turwinjiremo kuko ndabikora ndabikora nk'umunyapo nta muntu mbuza kuba umunyapolitiki nyango ndumva ari kiganiro twigeze no gukora banandega barega kumunyapolitiki ntago baregaga ngwe rumuturage barega ngabiro umunyapolitiki nuko nduva ko ndu umunyapolitiki nta muntu ibyo nta muntu bijya kwimaka kuko ntabwo politiki byo ntabwo ari byabindi ugomba kujya gusohora uruhushya kanaka cyangwa kanaka uruhushya rusaba gusigira cyane gukora muri cadre y'amategeko ari nabyo turimo kurwana nabyo mu gihugu cyacu bikirimo imbogamizi ikomeye kureka abanyapolitiki donc nuvuga urugo rwa politiki mu gihugu cyacu rurafunze bagenda bafungura gake ubwo rero turashaka nyine ko barufungura kugira ngo abantu umuntu wese ushaka kwinjira mu rugo rwa politiki agiye rwinjiramo ahita akorera muri cadre y'amategeko bitagombye gufata imyaka nk'iyo bimaze gufata yaba Ingabire na Ntaganda nta numwe kugeza ubishyaka rye riremerwa kandi kizere cyo kuba hari rya kwandikwa muri ayo yombi nacyo nikigaragara bugufi hashingiwe kunzitiza babombi bakunze kugaragaza muri politiki yo kwandika amashyaka mu Rwanda ubuyobozi bw'ishyaka riharanira amahoro na demokarasi IDPR ubwo bwamaze gutangaza ko mu gihe FPR inkotanyi yabitanzeho Perezida Paul Kagame nk'umukandida ngo ryiteguye kumushyigikira mu matora ya 2024 nk'uko ngiro nsanga Jean Damascene umunyamabanga mukuru waryo aherutse kubibwira Popote TV ntabwo tuyobora FPR uyu munsi ushobora gusanga 2024 bazazana undi mukandida ntago mvuze ngo ntitwamusupportinga cyangwa mvuze ngo twamusupportinga kuko uyu munsi ndo umunyamabanga mukuru w'ishyaka sije ufata ibyemezo urwego rwafashe icyemezo ruvuga ko ruzashyigikira nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame naramuka atanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi kuri kandidatire y'umwaka muri manda itangira 2024 ntabwo navuze ngo umukandida wa FPR Inkotanyi ko bashobora kugira 2024 bafite ikindi cyerekezo cyangwa se na His Excellence akavuga ati ndumva ntashaka nkuko n'ubushize yari yatubwiye ngo numva ntashaka tukamuha impamvu ariko ubu twatangiye noneho kuvuga ati hari impamvu noneho turumva ubwo turimo turanabwirana na RPF Inkotanyi ati nyaboneka turumva so turacyari kuganira kandi nkuko twabikoze tukamwandikira tuzakomeza no kubiganiraho kugira ngo ibyo bintu bibe byakorwa ntagira ngo byumvikane neza ntago twavuze ngo umukandida wa FPR Inkotanyi twavuze biro byumvikane neza mu bwo buryo kuko hari abo nabonye bagize speculation ngo umukandida ibyo byumvikane mu bwo buryo uko nyakuba perezida w'ishyaka yabivuze aba ariko byumvikana ko ndusaba ko nyakuba perezida wa Repubulika Paul Kagame yazatwemerera na FPR Inkotanyi katwemerera bagatangaho umukandida nyakuba Paul Kagame kandi tukamushyigikira tukazamutora nkuko nubundi twabikoze muri 2024 nyirango it's clear birumvikana ko hari Paul Kagame like niwe focus myandi magambo batanzu ndi ubwo mwagira ukundi mwongera kubitekerezaho cyaba ari ikindi cyemezo mugiye gufata nabisubije kandi byumvikana no kuvuga ngo uyu munsi icyo twaganiriyeho nicyo byo kandi kiri clear kirumvikana haramutse habaye namba kabiri nk'uko wabivugaga ni ikindi kiganirwaho nimba tubona yuko yenda hari ubundi buryo twabibona mu bundi buryo ubwo icyo nikigera urwego rubishinzwe mu ishyaka ruzatanga undi murongo kugeza ubu FPR Inkotanyi ntiremeza niba Paul Kagame ari uzayihagararira mu matora ya 2024 ariko hakurikijwe itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu 2003 nk'uko ryavuguruwe mu 2015 cyane cyane mu ngingo y'101 arabyemerewe uretse gushyigikira umukandida wa FPR hari andi mashyaka aba yitezweho gutanga umukandida mu matora nk'aya nyamara ntabikore aha niho Ile Defense sinabubariraga umunyamakuru akaba n'umusesenguzi ahera agaragaza ko hari amashyaka yagwingiye muri politiki y'u Rwanda uvuga ko imitwe ya politiki ku mazina turayibona kana yumva mu kwiyamamaza byagira mu kwiyamamaza ho hakaba gahoma munwa imitwe ya politiki yakomeje kuba impinja irangije noneho uruhinja ruba mu rugira gatanda karwo rubamo none yigira mu gitanda cya FPL yayo niya imitwe ya politiki yavuze itandatu ntabwo numva iyo umuntu ashinze umutwe wa politiki
akamara reba imyaka y'aba president wa Republika towe niyo twahera 2003 2010 2017 ugasanga ntarigera avuga umutwe muri iyo yose nta numwe uratanga umukandida kandi ubundi impamvu yo gushinga umutwe wa politiki hari bya bitekerezo by'uko wakubaka igihugu ufite ari kugikomeye nuko kugira ngo ubishyire mu bikorwa neza niko ugomba kufata ubutegetsi kuko udafata ubutegetsi nubundi uzabumeze nk'umuntu uri nyuma y'urugo uvuga uti nyaboneka mwakoze biriye bibi babikore igihe babona biri mu nyungu zabo ariko urumva mu byukuri nta muntu watuma ngo agukorere ibyo akora kuko wabikora niyo mpamvu utasanze wa mutwe wa politiki usanzwe ugakira ku wawe aho rumvuze kuri ya mitwe ya politiki igenise ko ikomeje kuba impinja noneho tuvuze amatora y'umukuru w'igihugu na amatora y'abadepite yabaye 2003 2008 2013 2018 hose ntitubone n'umunsi numwe burije avuga ngo twebwe dushyigikiye FPL Inkotanyi tutabeshye ahubwo numvire ya mitwe igitekerezo mfite bakayisheshe bakajya kuba abanyamuryango wa FPL Inkotanyi kuko iyo myaka yose nubundi bagaragaza ko ibyo cyigikiri bya FPL Inkotanyi gusa wibuke ntabwo FPL ijye kubashaka no bavuga kubayishaka hakaba n'indi mitwe ya politike hari ibiri PS imbere kuri na Democratic Green Party of Rwanda ivuga ko ari itavuga rumwe n'ubutegetsi iri muri opposition kugeza ubifite abadepite babiri babiri mu nteko mu yindi myanya ntabwo ndamenye muri guverinoma nta yubwo baragira kugira ngo ubufite imyanya ibiri mu nteko irimo abantu 80 ubwo nuko ngo muri bane 76 ari abandi hafi ya bose arabo muri FPL biragoranye kujya kuzagira igitekerezo utambutse icyo kintu cyo cyambere yenda navuga ngo ni indi ntambwe kwa byibuze bicaye mu nteko kuko byanze bikunze burya hari uburyo ushobora kuzamura igitekerezo haba ku itegeko ariko hakaba n'indi mitwe ya politiki yahoze ikomeye cyane PL na PSD ariko ubona nayo aho igeze ntabwo yakabaye nayo navuga ko isa naho yagwingiye itaragwingiye PL n'igihe yatangiriye PSD n'igihe yatangiye muri za 91 n'abarwanashyaka cyangwa abanyamuryango ufite yagombye kuba tubona yiyamubokarizi yigeze kwiyamamaza ariko twagombye kubona ubwo itsinda amatora nubwo gutsinda amatora bitari ibintu byizana ariko byibuze ukabona ko iri kugenda ishyira igitutu cyinshi kuri FPL navuga ko rero muri rusange ni uko nguko ugiye mbona imijyanye n'imikorere y'amashyaka ya politiki